ese waba wibuka gushima Imana? Ese waba wibuka gushima imbaraga z'Uwiteka zikurinda mu buzima bwawe bwa buri munsi? Ese waba wibuka gushima imibereho yawe? Burya ngo yataba mu ruhande rwawe, ngo burya ngo uba warapfuye. Hari igihe byari bigoranye kurya, hari igihe byari bigoranye mu bukode wari urimo, hari igihe byari bigoranye mu gihe cyari amakuba kuri wowe, hari igihe byari bigoranye ufite abavandimwe bari mu bitaro, hari igihe byari bigoranye igihe wabonaga nta nzira, kuko n'abari mu bitaro hari abari kuri za bomboni, ariko izo bomboni bazishyura buri saha, izo bomboni bazishyura kuri buri munota. Uzabare neza urasanga umwuka ari cyo kintu gihenze mu bitaro, ariko icyo kintu nta wundi muntu ujya ubasha kuba yatanga umwuka udaturuka mu mapompe, nta wundi muntu ushobora kuba yatanga umwuka udaturuka mu bindi bintu dushobora kwiringira byakozwe n'abascientifique hano kuri iyi si yacu ya buri munsi. Ariko icyo nagushishikariza, iga gushima kandi ubeho unezerewe, unyure mu bikari by'Uwiteka uhimbaza. Amahoro y'Imana bane namwe, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo, umwami wacu uhambaye, umwami wacu ukora imirimo n'ibitangaza bigiye bitandukanye. Kuba mwemera n'abamwizera bose, ndahamya neza ntashidikanya ko muri amahoro kandi tukirinzwe n'imbaraga z'Uwiteka. Amazina yanjye nitwa Cyuzo Giovanni, nk'abantu umuvugabutumwa, ubutumwa bwiza buganisha ku rugendo rwa Yesu Kristo, kandi kuba mwizera bose ko batazarimbuka ahubwo bazahabwa ubugingo buhoraho. Uyu munsi rero nkaba nari nateguye ku cyigisho nshaka kugira ngo tuganireho, gifite insanganyamatsiko ivuga ngo gushima Uwiteka ibihe byose. Burya tujya twicara tukumva yuko dushima abana b'abantu bitewe n'imirimo bagenda badukorera, ugashima sko cyangwa ugashima so wanyu cyangwa ugashima umuvandimwe wawe. Dushima abantu batandukanye mu ngeri zigiye zitandukanye no mu buryo bugiye butandukanye bitewe n'ibyo badukorera mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ushobora gushima umuvandimwe wawe yagufashije mu buryo bwo kubona minervare uri ku ishuri. Ushobora gushima mama wawe cyangwa se papa wawe mu buryo bw'icyo yakoze mu nshingano zo kugira ngo akurere muri ubu buzima, ukabasha kuba wakura ukavamo umugabo. Ushobora rero no kwicara ugashima umubosi wawe ugukoresha cyangwa se umukoresha wawe bitewe n'agahimbaza musyi yaguhaye mu buryo bw'akazi cyangwa se mu buryo bwa misiyo yakoherejeho y'akazi, ukabasha kuba wabona ako gahimbaza musyi. Nyuma ukagira ijambo bita gushima. Ariko icyo nje kuvuga aka kanya, nge ndavuga ku kintu bita gushima imbaraga z'Imana, gushima imbaraga z'Uhoraho, gushima imbaraga z'uyu mwami wacu Yesu Kristo twemeye gukurikira, kuko ngo yatupfiriye ku musaraba i Golgotha kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo azahabwa iki? Azahabwa ubugingo buhoraho. Yemeye kujombwa icumu mu rubavu, yemera kwambikwa ikamba ry'amahwa, yemera kujombwa imisumari, ariko kubwanjye nawe kubari mu isi kugira ngo tuzabashe kuba twabona bwa bugingo bugize ute? Ubugingo buhoraho. Ese waba wibuka gushima Imana? Ese waba wibuka gushima imbaraga z'Uwiteka zikurinda mu buzima bwawe bwa buri munsi? Ese waba wibuka gushima imibereho yawe? Burya ngo yataba mu ruhande rwawe, ngo burya ngo uba warapfuye, uba waranibagiranye, kuko ngo hari benshi bari mu bitaro aka kanya, hari benshi bari mu nzu z'imbohe, hari benshi bari ahantu hadasobanutse mu buzima budasobanutse, ariko kuba ukirindishijwe ijisho ry'Uwiteka. Izo ni imbaraga wakagombye kwicara ugashima, ukavuga ati Mana warakoze, Mana himbazwa, Mana habwa icyubahiro, ukicara ugashima amanywa na nijoro. Tujye twibuka gushima imbaraga z'Uwiteka bene data, kuko nzi neza yuko nta kindi kitubeshejeho. Abantu benshi baricara bakajya mu nzira za gipfumu, abantu benshi bakicara bakajya gushakisha izindi imbaraga zishobora kuba zabaremera ubutunzi bw'iyi si, izindi imbaraga zishobora kuba zabahaza mu byo bakeneye byose, ariko ngo abamenye iyi nzira y'Uwiteka abo nibo bana b'Imana kandi barindiwe agakiza k'imbaraga z'Imana mu gihe cy'iki? Mu gihe cy'ahazaza. Icyo gihe rero nta kindi Pawulo we yakivuzeho neza, aravuga ngo twe turindiwe agakiza ko mu gihe cy'imperuka. Bene data, ndizera ntashidikanya yuko twe twamenye iyi nzira twagakwiye kwicara tugashima, kuko hari aho dukomoka, hari ibisekuru dukomokamo, ibisekuru byaterekeraga, byabandwaga, bakoreshaga izo za nyabingi, ariko aka kanya tukaba turindishijwe rya jisho ry'Uwiteka. Ariyo mpamvu nshaka kugira ngo mvuge ngo twibuke gushima Uwiteka ibihe byose tugihumeka umwuka w'abazima. Ndashima Imana rero muri iki gitondo cyangwa se kuri uyu munsi cyangwa se ibihe byanjye byose, kuba yarandinze ikaba inkomeje, ikaba
ikomeje kunyambika imbaraga zayo, nkaba ndindiwe muri bwa buntu bwayo. Rero nagira ngo twiganirire ku magambo aboneka muri Zaburi. Ni igitabo cyanditswe na Dawidi, Zaburi y'ijana, umurongo waho wa mbere kugera ku murongo waho wa gatanu. Hari amagambo avuga ngo ku murongo wa mbere, mwabari mu isi yose mwe muvugirize Uwiteka impundu. Ntabwo ari umuntu umwe ubwirwa, n'abari mu isi bose, kuko baremwe mu ishusho y'Uwiteka kandi baremwa n'Imana data yacu ihoraho. Ni Imana isumba byose, ni Imana karuhura, ni Imana giti cy'inganzamarumbo, ni isambu itarumba, kuko nge naje kubona ari ubwugamo butava. None Imana ijambo ryayo riradusabye, ratubwira ngo twe abari mu isi twese nituvugirize impundu Uwiteka, tuvugirize impundu Uwiteka. Umurongo wa kabiri ukaza utubwira ngo mukorere Uwiteka munezerewe, muze mu maso ye muririmba. Nidukorere Uwiteka tunezerewe, tuze mu maso y'Uwiteka turirimba, kuko wakwibuka aho yagukuye. Hari igihe byari bigoranye kurya, hari igihe byari bigoranye mu bukode wari urimo, hari igihe byari bigoranye mu gihe cyari amakuba kuri wowe, hari igihe byari bigoranye ufite abavandimwe bari mu bitaro, hari igihe byari bigoranye igihe wabonaga nta nzira, hari igihe byari bigoranye ubona minerivare y'abana byakomeye, ariko Uwiteka aca mu nzira zitandukanye, arangije kurihira minerivare y'abana, arangije kugaburira, arangije arakwambika. Ese waba ukeka yuko ubundi hari izindi mbaraga zitubeshejeho? Tujya twiringira abana b'abantu, cyangwa tukiringira ibigirwamana, tukiringira izo za nyabingi n'ibindi byo guterekera, ariko ngo abamenye iyi nzira y'ukuri n'ubugingo ari rwo rufunguzo rw'ubuzima bwacu mu miterere yacu nk'umuntu, twagakwiye kwicara tukazajya dushima kandi tukanyura mu bikari by'Uwiteka turimo turirimba duhimbaza, ngo nitumuvugirize impundu. Twaba ari mu isi twese, ntago habwirwa umuntu umwe, ntago habwirwa njyewe cyangwa ntago habwirwa undi muntu, ahubwo harabwirwa abari mu isi bose, kuko ngo hahirwa bamenye iri zina, hahirwa bamenye uyu mugabo, kuko uyu mugabo ngo ni umugabo usumba byose, uyu mugabo ari hejuru y'ibintu byose, uyu mugabo nta kintu kijya gitangira, burya ngo iyo yagusezeranyije arasohora. Dukomeje gato munsi ku murongo wa gatatu aratubwira ngo mumenye yuko Uwiteka ari we Mana. Tumenye yuko Uwiteka ari we Mana. Imana yacu ni Imana ishoboye ibintu byose kandi bikorera icyarimwe. Burya ngo nta kijya kinanira kandi nta n'ikijya kirogoye umugambi w'imbaraga z'Uwiteka. Burya ngo kabone naho waba utinzwe gutabara uri mu kigeragezo, ariko wakwibuka gusenga, kandi gusenga gufite kwizera, gufite no kwihangana, ngo nta kintu Imana idakorera kwiyubahisha kwayo, ariko isaha yayo iyo igeze ibasha kuba yakora cya kintu. Ngicyo nagira ngo mbashishikarize, nakabashishikarije kuvuga ngo mwige gushima mu bihe by'amakuba no mu bihe by'umunezero. Tumenye yuko iyi Imana yacu ariyo yemeye kugira ngo aka kanya uba ugihumeka umwuka w'abazima. Nkunda gutanga urugero nkavuga cyane, uyu mwuka duhumeka ubundi uva hehe? Uyu mwuka duhumeka ubundi Imana iramutse twishyuje twabona amafaranga yo kwishyura cyangwa twabona ikiguzi twayiha? Oya, nge mbona ntacyo, kuko n'abari mu bitaro hari abari kuri za bomboni, ariko izo bomboni bazishyura buri saha, izo bomboni bazishyura kuri buri munota. Uzabare neza urasanga umwuka ari cyo kintu gihenze mu bitaro, ariko icyo kintu nta wundi muntu ujya ubasha kuba yatanga umwuka udaturuka mu mapompo, nta wundi muntu ushobora kuba yatanga umwuka udaturuka mu bindi bintu dushobora kwiringira byakozwe n'abasiyantifike hano kuri iyi si yacu ya buri munsi. Ariko icyo nagushishikariza, iga gushima kandi ubeho unezerewe, unyure mu bikari by'Uwiteka uhimbaza, kandi wibuke kumuvugiriza impundu, kuko ni Imana isumba byose. Ni Imana yaturemye iturema mu ishusho yayo, ni Imana yaturemye ituremana urukundo rwayo, ni Imana yaturemye kugira ngo tubashe kuba twakora iby'uburwaneza n'iby'inzira yo kugaragaza urukundo, kuko Imana ari urukundo. Iga gushima rero mwene data, iga gushima, iga gushima amanywa na nijoro, iga gushima igitondo n'ikigoroba, iga gushima muri buri masaha yose, iga gushima ku kintu cyose ushobora kuba waba ubona mu buzima bwawe bwa buri munsi. Hari abantu tubona akazi tukagakesha yuko yenda ngo hari onkre cyangwa se tantine wanjye ngo wabigizemo uruhare, nyamara twagakwiye kwiringira ko ari Imana yonyine bayacinzira igakorera mu bantu kugira ngo babashe kuba bagira ute, kugira ngo babashe kuba baguhesha ako kazi. Rero iga gushima Imana, kandi wumve yuko ugomba kwiringira ko Uwiteka niba yakoze ibya mbere n'ibindi agomba kubikora. Ahubwo duhagarare mu kwizera, twiringire ko Imana yacu ishoboye byose, kandi tuyishime amanywa na nijoro. Ku murongo waho n'ubundi wa gatatu tugikomeje, ngo niwe waturemye natwe turabe turi ubwoko bwe.
Uwiteka niwe waturemye turabe kandi turi ubwoko bwe. Ntugashake kwisanisha n'ibindi bintu biriho hano ku isi. Ntugashake kwisanisha n'inzira z'imyuka mibi. Ntugashake kwisanisha n'ibintu bidasobanutse. Ahubwo buri gihe jya uhora wumva yuko turi abana b'Uwiteka, twaremwe n'Uwiteka, kandi Uwiteka turema mu ishusho ye, aturemana urukundo rukomeye ruhambaye cyane, kuko ngo Uwiteka ni umunyempuhwe kandi ni umunyembabazi. Rero twe twisanishe n'ubwoko bw'abana b'Imana, twisanishe n'Imana, twumve yuko tugomba guhagarara tugashima, kuko Uwiteka we yaturemye azi icyo aturemeye kuri iyi si. Ntabwo yaturemye ngo tubashe kuba twakwica amategeko yo mu gitabo cy'Uwiteka. Ntabwo yaturemye kugira ngo tubashe kuba twatandukanya imirimo y'Uwiteka n'imirimo itandukanye hano mu isi tubona ko abapagani bagiye bagapaganiramo. Wowe ukiranutse, wowe wamenye Kristo, wowe wamenye inzira y'umusaraba, ndagusaba kugira ngo ugumemo, kandi nkagusaba kugira ngo ushime amanywa na nijoro, ubashe kuba wabwira Imana ngo Mana yanjye ndagushimye ndaguhimbaje kubw'ibyo wakoze. Hari abantu benshi hanze aha batabona ibyo kurya mu buzima bwabo bwa buri munsi, bakabibona ari uko bibye, bakabibona ari uko bakoze ibindi bintu bigiye bitandukanye, ibikorwa by'urukozasoni. Ariko burya ngo wowe niwicara ukabona hari icyo Imana iguhaye. Abanyesirayeli bigeze batungwa n'amano mu butayu, igihe cyabo kirabakomerera cyane, ariko burya ngo urugendo rwabo ngo Uwiteka yararuzi. Wakwemeye ugatuza, ugashira amanga, ugakorera uyu mwami, ahubwo ukibuka kumushima kuri duke yabasha kuba yaguha, kuko afite byose, afite byinshi dukeneye muri ubu buzima. Icyo dusabwa gusa ni ukumukiranukira. Nitumara kumukiranukira ngo ibindi byose bizaza nk'inyongera. Twige gushima rero muri bikeya tubona, twige gushima mu byo tubasha kuba twahabwa. Urugendo rwacu kuko araruza amanywa na nijoro, arakuza kubeshejeho. Ni ukuvuga ngo iri jambo rirongera rikatubwira ngo turi intama zo mu cyanya cye. Burya umwana agomba gutetera kwa se cyangwa se intama. Hari uburyo uwo mukumbi iyo uragiwe, umuntu uba ugomba kwita kuri uwo mukumbi, agomba kumenya neza niba intama zimeze neza, niba intama zariye, niba intama zanyweye, niba intama ziryamya heza. Rero Uwiteka we ni umunyembabazi ku buryo ko yumva yuko ubwoko bwe, abana bamwiringiye cyangwa bamenye inzira ya Kristo, adashobora kubatererana, adashobora, kuko ngo abamwizera bose ngo bakomeye nk'umusozi Siyoni utabashwa kunyeganyezwa. Iryo jambo rero wagakwiye kurikomeraho, kumva yuko abamenye inzira y'uyu mwami wacu twe twatangiye. Tujye dushima amanywa na nijoro, kuko hari abandi bari mu kaga kagiye gatandukanye. Twumva za Afghanistan, tukumva za Somalia, tukumva za Sudan, tukumva ibihugu byinshi birimo intambara. Ariko burya ngo intambara ntago ari y'amasasu gusa, kuko hari n'intambara y'ubuzima twe tuba turimo turarwana nayo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ese ujya wibuka kwiragiza Imana? Ujya wibuka kubona ko hari ibintu bikemutse mu buzima bwawe, warangiza ukibuka gushima? Kuko ariyo nsanganyamatsiko turiho. Twavuze ngo gushima Uwiteka iteka ryose. Gushima Uwiteka mu makuba no mu bigeragezo, waba uri mu byiza, waba wariye, waba wanyweye, ikintu wakora cyonyine cyatuma kinezeza Imana yacu. Kuko ngo aho twanyura hose tujye twibuka gushima. Twabanyura mu bikari byiwe tujye twibuka gushima. Tujye tuvuza impundu mu buzima bwacu bwa buri munsi, kuko Imana yonyine niyo izi ubuzima n'imiterere yacu, kandi izi icyo yadusezeranyije kugira ngo tubashe kuba twagira ite, tubashe kuba twageraho. Rero dukomeje tudatinze cyane, ngewe nagira ngo nkwibutse kuri insanganyamatsiko. Mwene data aho wicaye, wibuke gushima, wibuke rwose kunezererwa Imana, wibuke guhimbaza, wibuke gukora ikintu cyose gishobora gutuma Uwiteka nawe yishima, kumva yuko ibiremwa yaremwe ari byo biremwa bikomeye cyane, kuko yadusize ubuntu bwe, kuko ngo atubwira ko yaturemye mu ishusho ye, kandi nizera ntashidikanya ko turi mu ishusho ye. Nitwe dutegeka hano kuri iyi si, nitwe dutegeka inyamaswa, nitwe dutegeka ibimera turabikuza, ariko ntago aritwe dufite imbaraga zo kubikuza mu buryo bwo kuvuga ngo bikuriye mu butaka. Ahubwo twe turagenda tugahinga cyangwa se tugatera imbuto runaka, iyo mbuto ikazamuka. Iyo rero ikizamura iyo mbuto, cyangwa iyo Mana yacu izamura iyo mbuto, niyo twagakwiye kwiringira kandi tukanayishima amanywa na nijoro. Umurongo wawo wa 4 uratubwira ngo mwinjire mu marembo ye mushima. Dani
nk'uko twakomeje kubivuga, twakomeje kwivugira ku kintu cyo gushima bene data. Ntiwibagirwe gushima, ntiwibagirwe guhimbaza. Imbaraga z'Imana zisumba imbaraga zose, kuko ngo hejuru y'izindi mbaraga z'abakonikoni, hejuru y'imbaraga z'abarozi, hejuru y'imbaraga z'abapfumu, hejuru y'imbaraga z'abo twizeye bakomeye hano muri iyi si, hari imbaraga z'Imana. Izo mbaraga rero nababwiye ngo twibuke gushima, twibuke gushima mu makuba, mu bigeragezo, twibuke gushima mu gihe cyose dutunze, twibuke gushima mu gihe twanyweye, mu gihe twariye no mu gihe twabibuze. Hari umurongo wa 4 hano n'ubundi twari turiho muri ya zaburi yacu y'ijana, zaburi yanditswe na Dawidi, havugaga ngo mwinjire mu marembo ye mushima. Amarembo nta yandi tubwirwa, ni amarembo y'Uwiteka. Amarembo y'Uwiteka twabwiwe mu bikari by'Uwiteka ko tugomba kuhanyura duhimbaza, kandi tukwibuka no kumuvugiriza impundu, kuko niwe usumba byose, niwe utubeshejeho amanywa na nijoro, niwe uturagira, ngo aragiye umukumbi wiwe nk'uko yemeye kugira ngo atange umwana we w'ikinege kugira ngo aze kudupfira hano muri iyi si. Ku murongo wawo wa 4 n'ubundi tugakomeza dusanga hari ijambo ritubwira ngo no mu bikari bye muhimbaza, mwinjire mu marembo ye mushima, no mu bikari bye muhimbaza, mumushime musingize izina rye. Tujya dushima cyangwa tujya dusingiza ibintu bidakwiye kugira ngo bisingizwe. Abantu basingizwa ibigirwamana, abantu barayicara bagashima base, bagashima ba nyina. Ibyo ntabwo mvuze ko gushima umubyeyi twabikuraho. Umubyeyi ugomba kumushima kuko hari uruhare rwinshi cyangwa uruhare aba yaragize mu buzima bwawe kugira ngo ubashe kuba wabaho, kuko ngo burya ngo Imana ibinyuza mu bantu kugira ngo ubuzima bwawe bubashe kuba bwagira ahantu bugera. Ariko ntabwo mvuze ngo dushime abo bantu kuruta uko twashima Imana. Imana niyo yonyine mugenga w'ibihe, Imana niyo ikwiye gushimwa, niyo ikwiye guhimbazwa none n'iteka ryose, kubw'imirimo n'ibitangaza ikomeza kudukorera mu buzima bwacu bwa buri munsi. Bene data, ndabashishikariza kwiga gushima, ndabashishikariza kwiga guhimbaza, ndabashishikariza kugira ngo mushime Imana kubw'imirimo ikomeje gukora mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ngo niyiturengera, iyitaza kuba mu ruhande rwacu, ngo burya ngo ibidushikamira cyangwa si yo myuzure iba yaradutwaye, amasura aba yaradutembanye. Rero mumbabarire twiga gushima imbaraga z'Imana iteka ryose. Harongera hakavuga ngo umurongo wa 5 ngo kuko Uwiteka ari mwiza, imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Kuko Uwiteka ari mwiza. Ako kantu nidushake tukumve, kandi tukumve inshuro ebyiri. Wafunguye amatwi yawe ukareka kunangira umutima wawe, ukibuka yuko hari imirimo Imana igukorera, ukareka kumva yuko ibitambo byawe wajya kubitambira ahandi hantu, ukibuka ko ibitambo byawe utabijyana mu bapfumu, ukibuka ko utajya gushaka izo nzaratsi, ukibuka ko utajya, ahubwo ibuka gushima Imana kuko niyo itubeshejeho ubuzima bwacu bwa buri munsi. Dusenge bene data, ariko tunibuke gushima, kandi tunyurwe n'ubuzima tubamo, tunyurwe n'ibyo tubamo, tunyurwe n'ibyo tubona, ibyo duhabwa byose, kuko ngo ni umwami uzatumara inyota kandi akatumara inzara, kuko ngo ajya turamiza umutsima udutera imbaraga, ajya turamiza amazi y'ubugingo, ariyo mazi atumara inyota. Rero ni gute tutakwibuka gushima? Washimye wowe wabonye urubyaro, washimye wowe warangije universite, washimye wowe uri mu kazi ugakora ukabona biremera, washimye wowe urindirwa ku rugamba, kuko ingamba hari urugamba rw'ubuzima turimo turarwana narwo. Hari byinshi bidutera amanywa na nijoro, ariko dukomeye ku mwami wacu w'iteka, ngo burya ngo dufite imbaraga kandi turanarengerwa, dufite n'uburinzi buhambaye. Rero uturinda, akaturinda amakuba, akaturinda ibigerageza, akaturinda izo ndwara, akaturinda ibyorezo, akaturinda mu buryo bwose bushoboka. Burya ngo wibutse aho Imana yagukuye, washima mwene data. Wibutse ko mu bantu b'iwanyu nta muntu wigeze arangiza kaminuza ngo agire masters, ariko akaba ari we mu bana muvukana 8 ngo mwavukaga kwa ngoferi iyo ngiyo, ariko akaba ari wowe ufite iyo masters. Gute utakwicara ngo ushime Imana ubone ko ariyo yabikoze? Hari izindi mbaraga uzi waba warakoresheje ko n'abazikoresha burya bibeshya birangira ibintu birangiriye muki muri kwa kwiheba, kandi bikarangira bitagenze neza. Ariko ngo abamenye ngo iri jambo ry'Uwiteka bakikomeza bakabasha kuba bamenye uyu mwami. Iyi niyo nzira y'ukuri y'ubugingo yonyine isigaye. Ahubwo ndabakangurira kugira ngo muze dukurikire inzira y'umusaraba, kuko ngo Yesu ateze amaboko, Yesu ateze amaboko nk'umusaraba, yiteguye kugira ngo akwakire, yiteguye kugira ngo aguhumurize, yiteguye kugira ngo agugushe neza, yiteguye kugira ngo akuguyaguye. Ahubwo wowe icyo usabwa, ngwino umusanga kandi umusangane umutima wawe wose.
Imana irakugirira neza. Nyuma yo kukugirira neza, ese wibuka gushima? Nyuma yo kuba warakoze imirimo yindi y'amaboko uyiheshejwe n'abana b'abantu, abo bana b'abantu ukicara ukabashima, ese wakwibuka ko inyuma y'abo bana b'abantu hari imbaraga z'Imana zabashoboje kugira ngo babashe kuba bagira iki, baguhesha ako kazi? Ibuka gushima mwene data. Ibuka gushima kubw'urubyaro ufite. Ibuka gushima kubw'ubuzima ubayemo. Ibuka gushima kubw'inyubako Imana yaguhaye. Ibuka gushima kuba utari mu nzu y'inkodeshanyo. Ibuka gushima waba uyirimo, kuko twavuze ngo tuyishime tunayihimbaze, twaba turi mu makuba, twaba turi mu bigeragezo, twaba turi mu buzima bwiza. Ngo umurava uhoraho ibihe byose, umurava w'Uwiteka uhoraho ibihe byose, kugira ngo ubashe kuba wagira iki, wadufasha. Ni Imana y'inyembabazi, ni Imana ifite amaboko, ni Imana ikora imirimo n'ibitangaza, ni Imana yo itagirebera ku ruhu, ni Imana itagirebera kuri za kavukire zacu na gakondo zacu aho dukomoka, ahubwo ngo ni Imana yaturemye mu ishusho ryayo, ituremana urukundo rwayo, iturema mu buzima bwo kugira ngo tuzabeho twitwa abana b'Imana. Ahubwo twe twibuke gushima iyo Mana yo yemeye kemera gutanga umwana we w'ikinege Yesu Kristo, ikemera kumutanga. Ngo burya ngo yari yicaye, ngo aho yari mu gihugu cyo mu ijuru, ngarareba ngaravuga ngo abakerubi n'abaserafi, arareba aravuga ngo ese ninde wabumbura iki gitabo? Abamarayika bari bari aho ngaho, ariko ngo Yesu Kristo, intare yo mu muryango wa Yuda, iravuga ngo icyo gitabo ndemera kucyubura, ngiye gupfira umwana w'umuntu. Haleluya! Imana irabikora. Kristo aramanuka araza ku isi. Uwiteka aduhana umugisha, twe twumvisha iki cyigisho, kandi twumva yuko turimo turahugurana mu nzira yo kugira ngo tujye tumenya gushima Imana mu bitugerageza byose, kuko intambara ntago zizabura. Umuririmbyi yo yuzuye umwuka aravuga ngo tukiri mu isi dufashe umwanya mu ntambara, izo ntambara ntizizabura, ariko ngo abazanesha n'abana b'Imana, abakurikiye uwo mugabo Yesu Kristo, kuko ariyo maraso atuzengurutse. Ngo burya ngo ariyo nkingi ikomeye, nta wundi wo kwizera no kwiringirwa, nta nundi wo kugira ngo twikomezeho, ahubwo reka tumwikomezeho kandi tumushime kubw'ibyo yakoze. Tumushime kubw'ibyo yakoze, kuko ibyo yakoze birahambaye. Aho yagukuye uhibutse mwene data, wasanga ari ahantu hakomeye cyane. Ibuka gushima, nicyo kintu nagushishikarizaga gushima Imana, nkagushishikariza guhimbaza Imana, ngo tunyure mu marembo ye duhimbaza, kandi twibuke no mu bikari byo kubinyuramo tuvuza impundu. Aho turi hose twibuke kumuhimbaza. Uyu murongo waho wa 4 uravuze ngo mwinjire mu marembo ye mushima, no mu bikari bye mumuhimbaza, mumushime, musingize izina rye. Reka dusingize izina rye, tureke gusingiza izina ry'abakomeye, izina ry'ibikomerezwa hano muri iyi si, kuko abo nabo ni abafite inyama n'umubiri, n'abapfa bakavaho, n'abapfa bakibagirana. Burya ngo umuntu yagukorera ikintu yego ukamushima, ariko ikikubeshejeho Imana itubeshejeho. Mureke tuyishime. Shalom shalom, Imana ibaha umugisha. Turabakunda cyane, mukomeze mukore subscribe, kandi mukomeze musangize n'iri jambo abandi bantu, mutange link abantu bamenye ko hari icyo Uwiteka batumye abantu kugira ngo babashe kuba bavuga. Ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Rwose abagumya bahimigisha kandi abagurire kugira ngo mubone twige gushima Uwiteka ibihe byose. Yariyo nsanganyamatsiko. Murakoze cyane.